Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu aho muherereye hose, tugarukanye inkuru y'agahinda, tugarukanye inkuru y'akababaro n'ibintu bibabaje kuri Mitsutsu cyangwa se Kazungu Emmanuel wamenyekanye nka Mitsutsu, aho akina komedi zigiye zitandukanye ndetse akaba yaragerageje no guhimba indirimbo mu matora. Uyu nguyu Kazungu Emmanuel yari arwajije umuhungu w'umuvandimwe we, dore ko hagati ye n'umuvandimwe we witwa Desire witabye Imana, hari harimo umukobwa umwe ubundi Desire agakurikira. Ni inkuru y'akababaro kubera ko hari hashize iminsi mike cyane Mitsutsu aje imbere ya kamera avuga ko indwara y'uyu muhungu yamaze kuba yamenyekana. Amaze kubivuga yatangiye kwiruhutsa imitima avuga ko kubera ko indwara ye yamenyekanye noneho agiye kuyivuza azi icyo ari kuvuza, noneho uwo agiye gusaba ubufasha agiye gusaba ubufasha ari kuvuga ati turi kuvuza iyi ndwara. Ikindi kintu cyamuteye gutuza ni uko yari ari kuvuga ati noneho ngiye gusaba ubufasha ndi kuvuga nti udafite amafaranga basi ambwire ko iyi ndwara yaba yarayirwaje. Uyu nguyu Kazungu Emmanuel wamenyekanye nka Mitsutsu yageze n'ubwo ashyira imbuga ze nkoranyambaga ku biciro hanze nka Mitsutsu Empire ikurikirwa n'abarenga 300,000 kugira ngo abantu bazigure arebe ko yabonamo amafaranga yo kuvuza umuvandimwe we. Byari ibintu bibabaje, yari inkuru y'agahinda, ni umuvandimwe wa Mitsutsu witabye Imana tariki 7 z'ukwezi kwa 8 2026. Ni nyuma y'uko abantu benshi barimo Israel Mbonyi n'abandi bantu bagiye batandukanye basuye uyu mwana ku bitaro, bakareba uko amerewe, bakagenda bakamuririmbira, bagakora ibishoboka kugira ngo bereke ko bari ku ruhande rwa Kazungu Emmanuel cyangwa se Mitsutsu. Kandi ikindi abantu benshi binyuze mu biganiro bigiye bitandukanye, uyu nguyu yagiye akora kuri channel zigiye zitandukanye ndetse n'ibindi biganiro abandi bantu bamukunda bagiye bakora, hakusanyijwe amafaranga menshi bamugenera inkunga yo kuvuza umuvandimwe we, gusa kuri ubu ngubu tuvugana umuvandimwe we yamaze kwitaba Imana. Ni umusore upfuye akiri mutoya, bigaragara ko rwose yari agikeneye kubaho kandi akabaho igihe kirekire. Reka tuvuge tuti iruhuko ridashira kuri Desire kandi na Mitsutsu akomeze kwihangana. Ngusabe gukora subscribe kandi tuzongere dusubire no mu kindi gihe, wibuke gukanda ku nzogera nawe utaha.